none kuri tariki 3 z'uku kwezi kwa 10 ubwato bwongeye kurohama. Imyaka 5 yari ishize Perezida Tshisekedi amaje kwizeza abantu ko impfu zo mu mazi azishyizeho akadomo. Kubwe yemeye atanga jireti zirenga 1000, ashishikariza ubuyobozi ko bugomba gutegeka byihuse ko ubwato bwose bugomba kujya buhaguruka hariya muri ariya mazi, bugomba kuba bufite jireti z'ubutabazi. Ariko byatangaje abantu kubona ubwato bunini nka buriya burimo abantu benshi babuze ubuzima. Umuborogo, amarira n'agahinda byari byose mu mazi. Ni gute ubwato buhitana abantu bahangana gutya? Ninde ubiryozwa? Ni ikibazo abantu benshi bagumye kwibaza. Ubwato bwari ubwato bwaburaga metero 500 kugira ngo bugere ku cyambu. Ariko uko bwageraga imbere bwagendaga burushaho kurigita, guhengama. Abari hejuru dore ko babiboneraga hejuru bakabibona bugenda, benshi bahise bitura mu mazi batangira koga. Umukuru wungirije w'intara ya Kivu ya ruguru yavuze ko iperereza ku cyateye impanuka yahitanye abantu nibura 28 rigikorwa. Ariko aba bantu 28 barimo baratangazwa nyuma y'uko hamaje kumenyekana ko ubwato bwarimo abantu barenga 200. Haratangazwa umubare muke, bivuze ko bahabonetse abantu 28 bapfuye. Ariko mu by'ukuri ubwato bwarimo abantu benshi cyane. Kimwe mu by'abantu bari baburimo bavuze bwabite kugira ngo bugwe cyangwa se ngo burigite, dore ko bwamanutse mu mazi neza bugacubira, abantu benshi bakaba bahaburiye ubuzima. Dore ko ubu noneho ubwato nyuma y'uko bwakekwa ko bwarimo abantu barenga 200, hakaza kuboneka abantu 28 bapfuye, abenshi bashingiye ku makuru y'aho bwahagurutse, aho bwari buvuye n'aho bwari bugiye. Bavuga ko bwari buhetse abacuruzi benshi bari bajyanye ibicuruzwa i Goma, kuko harimo ibicuruzwa byinshi n'abantu benshi. Ngicyo ikintu cyaba cyateye ubwato kurohama. Bwari buhetse abantu barenga 200, mu gihe ubwabwo bwari bufite ubushobozi bwo kwakira abantu 50 bwagenewe, dore ko aribwo bwari busanzwe butwara, bwemerewe gutwara mu mazi. Ibi biraryozwa nde? Abarokotse impanuka ni abantu 58 nk'uko byavuzwe na komiseri wa polisi Okuka Lupopo, visi guverineri w'intara ya Kivu ya ruguru. Mu gihe cy'amezi make yarashize, ubu bwato bwari busanzwe bugenda mu mazi nta kibazo. Ariko abantu babugendagamo bavuga ko rimwe na rimwe bwagendaga burimo abantu benshi, ubundi bukagenda burimo abantu basanzwe. Ariko noneho bwari bwarengereye. Igisirikare cya FARDC kivuga ko imirimo yo gushakisha abantu baburiwe irengero mu mazi gikomeje. Amasoko atandukanye avuga ko ubu bwato bwarimo nibura abantu barenga 300. Jean Jacques Police, umwe mu bategetsi muri iyi ntara, yabwiye ibiro ntangaramakuru Reuters ko ubwo bwato bwari burimo abantu 278. Ikinyuranyo cy'abatangajwe bapfuye n'abarokotse gisobanuye ko harimo abantu benshi cyangwa se barenga 200. Inzira y'amazi ubu niyo ishoboka mu guhuza uduce twera ibihingwa cyane twa teritwari z'intara ya Kivu y'Epfo na Goma, nyuma y'uko inzira z'ubutaka z'ingenzi zinjira mu mujyi wa Goma
zigenzurwa n'umutwe wa M23. Ubu bwato buvuye ku cyambu cya Minova bwikoreye cyane cyane ibiribwa n'ibindi bicuruzwa bijyanywe ku masoko y'i Goma. Ibiro bya Perezida wa Demokarasi Kongo bivuga ko iyi nzira y'amazi ariyo abaturage ubu bahitamo kugira ngo ntibace ahafashwe na 23. Bahati Selemani, umukozi wo ku cyambu wagize uruhare mu butabazi, yabwiye ibiro ntaramakuru Associated Press ibyo yabonye. Ati twabonye ubwato butangira kubirinduka. Twabonye ko ubwato bwari bwuzuranye kandi hari imihengeri ikomeye. Nyuma ubwato bwatangiye guhengama gahoro gahoro. Abari bari hejuru batangiye kwijugunya mu mazi, nuko ubwato burahinduka neza rwose bugwa mu mazi buracurama. Alphane Buloko Byamungu w'imyaka 51 yari muri ubu bwato. Yarokowe no kuba yarabashije koga kugeza ubwo ubutabazi bwazaga. We yabwiye ibiro ntaramakuru Reuters ko amazi atari afite ubuhengeri ukabije, ahubwo impanuka yabaye yatewe no gupakira ubwato birengeje ubushobozi bwabwo. Ati nabonye abantu barohama benshi bamanutse hasi. Nabonye abagore n'abana barohama. Nanjye ubwanjye habuze gato ngo ndengerwe, ariko Imana undi mugore warokotse witwa Perusi Mukembere we yavuze ko bari abantu byibura 100 mu bwato bujyamo abantu 50. Avuga ko asanzwe akora izindi ngendo muri aya mazi akoresheje buriya bwato, atariko twari benshi cyane, birashoboka ko twari turenze ibisanzwe kuko ubundi ngenda na buriya bwato nibura rimwe mu cyumweru, tuba turi benshi, ariko iyi nshuro byari birenze. Impanuka nk'izi sishya mu kiyaga cya Kivu ku ruhande rwa Kongo, aho amato menshi atwara abantu barenze ubushobozi bwayo kandi batambaye jirete zifasha abantu kutarohama igihe habaye impanuka. Muri Mata 2019 impanuka y'ubwato mu Kivu hafi y'Ikerehe yahitanye abantu basaga 150. Nyuma y'iyo mpanuka, Perezida Kisekedi wari umaze igihe gito atorewe manda ya mbere yasuye aka gace. Kisekedi yinubiye ko abantu batikiye kuko bari mu bwato ari benshi kandi batambaye jirete zituma umuntu atarohama, aho yatanze jirete 1000 z'abagenzi mu mato yo mu Kivu. Anasaba amato yose gushaka utundi dukoresho dukenerwa n'abagenzi banyuze mu mazi, bundavuga jirete. Nguko uko impanuka yabaye, ariko nyuma y'iyi mpanuka abantu baracyarimo bashakishwa, dore ko hagenda haboneka abantu benshi batandukanye. N'ubwato bwarohamye bwarimo abana, abagore, abagabo ndetse n'abasaza muri rusange, ariko abenshi bari abacuruzi bari bagiye gucuruza muri Goma, bakuye ibicuruzwa hirya no hino mu ntara y'amajyepfo ya Kivu y'amajyepfo. Reka twihanganishe imiryango yabuze ababo ndetse n'abari kwa muganga, tubifurize gukira, dore ko mu bitaro harimo abantu batandukanye. Twamaje kubona abantu 58 bajyanywe kwa muganga igitaraganya barokowe n'ubwato, ariko ubu bwato bwaje gutabarwa n'ubwato bwaturutse mu Rwanda. Ingabo z'u Rwanda zahise zihagoboka rwose, ziraza ziratabara.
reka tubashimire kandi tubijeje kuguma gukurikirana uko iyi nkuru izagenda, kuko uko umunsi ugenda undi ugataha niko hagenda havumbuka andi makuru, hagaragara amakuru mashya ku bijyanye n'iyi mpanuka y'ubwato yabereye mu kiyaga cya Kivu. Ndabashimiye, njye ubagezaho aya makuru ni Habimana Ildefonse, mbifurije ibyiza byose mwifuza.